Ya nshuti rero mudukunda kandi mudukurikirana buri munsi, reka twongere tubasuze muri kino gitondo cya none. Ni mwene Solora Bahati ugarutse ku masomo ajyananye n'ibice bitatu tumaze iminsi turi kubigishaho kubijyananye gusengera mu kuri no mu mwuka, cyangwa se amasengesho nyakuri n'amasengesho apfuye y'ibinyoma. Muri bukarere ko twabahaye volume zitatu kuri Facebook, mutwihanganirwa tutarabishyira kuri YouTube no kugira ngo tumaze dukusanya amasomo yose, hanyuma tubone guterura amashusho yose tuyashyire kuri YouTube, ariko ku magroupe WhatsApp no kuri Facebook ho tugenda dushyiraho kandi tuzigira ngufi 28 minutes kugira ngo bene data bari muri Afrika badafite za megabyte nyinshi mu matelefone yabo babashe kuzidownloadinga bazikurikirane neza nabo amasomo abagereho. Mu minsi ishize rero twavuze kubijyananye n'amavolume atatu, volume ya mbere ya kabiri ya gatatu kubijyananye n'amasengesho. Uno munsi turashaka dukore izindi volume zikurikira ziriya ziziheraheza cyangwa se zifinaliza kubijyananye na conclusion, uburyo twabihuriza hamwe byose mu busobanuro butomoye kubijyananye n'amasengesho. Sinza kuboneka cyane kuri tableau kuko ndashaka kuza kuzuminga mu mashusho aza kujya kuri za media mu buryo mubasha gukurikirana ano maverse twanditse cyangwa se ibi bishushanyo. Gusa ndagenda mbafasha kubisobanura bimwe na bimwe kugira ngo mudukurikire. Hano twanditse ijambo conclusion mu gusenga, no kuvuga turashaka kuheraheza ibisobanuro bijyananye n'amasengesho, kugira ngo umuntu amenye place cyangwa se umwanya iyo asenga arabarizwa hehe, ni kiye kibanza abarizwamo mu buryo bw'umwuka. Ibi mvuga ni iby'umwuka, ntago turi kuvuga iby'umubiri. Iyo umuntu asenga, iyo umuntu akizwa, iyo umuntu yigisha iby'umwuka wera, yahanura, iyo afite impano zitandukanye, iyo atekereza, iyo akora ibyo akora byose, afite ahantu abarizwa mu mwuka. Hari ahantu bamubonera, hari ahantu ahagaze, bakabona ko ikibanza ari gukoreramo cyangwa ari kuvugiramo, ari kwigishirizamo, abereyemo umukozi w'Imana, abereyemo umupasiteri, abereyemo kwiyiriza, hari ikibanza bamubonamo mu mwuka. Baratubona, iby'umwuka biratubona, bikaturondora, bikamenya ngo uyu arabarizwa mu by'umwijima, arabarizwa mu by'ubuyobe, arabarizwa mu bipfuye, arabarizwa mu kwizera kw'inyigisho z'abadayimoni, cyangwa se yarimutse yagiye mu bizima. Hano murahabona amashusho abiri, reka mbaze nkurure gatoya muri zoom kugira ngo mubashe kuhareba. Kuba ari kuri kuri screen, murahabona amashusho abiri nashushanije, ndabona bisa n'ibiboneka neza nubwo twabikururaho gato. Murabona amashusho abiri, twakoze uruhande rumwe urusengero, ahandi twakoze ishusho y'umwuka wera. Tugiye gukomeza rero kugira ngo turusheho kubisobanukirwa neza. Noneho kuri ino shusho, iyi shusho mubona ni ishusho twakoze y'urusengero. Urusengero uru rurasobanura amadini yose, insengero zose cyangwa se iyobokamana ryose ririho. Ryose ryitwa iyobokamana ryose aho biva bikagera turabibonera muri iriya shusho nakoze ya eglise, church. Hano murahabona church, ni ukuvuga ngo muri no church turabonamo za katolike, turabonamo za isilamu, turabonamo za protestant, turabona ayo ma eglise yose yiyobokamana yibyananye n'ibya Kristo, turababoneramo hano. Niho bari abantu bose bateranirijemo hano ku isi ya rurema. Hano hirya nahashushanije akanuma. Aka kanuma karasignifia umwuka wera cyangwa se iby'ubwami bw'Imana by'umwuka. Niko nashatse kubikora kugira ngo tubidiferansi. Aha hantu niho tugiye kubanza gusobanukirwa neza. Aha mwiyobokamana by'amadini, insengero zose iyo ziva zikagira ziyobokamana, bafite imitekerereze yabo, imyumvire yabo, inyigisho zabo, doctrine zabo, amategeko yabo, imyuka yabo, impano zabo, ibintu byose biteranirijwe hano mu buryo bw'amadini. Muri iki gice cy'iri dini rero, mwibuke ko nta bantu na bamwe ku isi batagira amadini babarizwamo. N'abapagani, abapagani benshi ku isi bakomoka muri Eglise Catholique, bakava muri Eglise Catholique bagahinduka bakajya kuba abaprotestant, bamwe bakaba abanglikane,
nanjye nari muri katolike, niho navukiye, nasanze ababyeyi ariho bavukiye. Ni ukuvuga bakava muri katolike bakaba abaprotestant, bakaba abametodiste, ababatiste, abanglikane, abapresbyterienne, abaliturienne, bakaba abapentekote, bakaba abazayoni, bakaba abarestoration, bakaba ngo Église des Amis, bakaba sinzi ngo Revival Church, Église Vivante, bakaba tu bagahindura. Benshi rero iyo bavuye muri Église catholique bakaza muri Église z'abaprotestant za kirokore, aho niho tugwa mu mutego twibeshye ko twakijijwe. Ntitwamenya yuko ibyo twakurikiye bitujyana mu maeglize y'abarokore atandukanye n'amazina atandukanye yiremye ibice yamaze kwidiviza, ari ibihangano by'abantu bihangiye ubwabo. Abamisiyoneri bo muri Amerika bavuye muri katolike kera, bubaka inkingi za batiste, za metodiste, za Église presbyterienne, abongereza bubaka anglikane, abandi bubaka abirabura nabo bari kubaka twa Zion, twa Restoration, twa Vivante, twa Assemblée de Dieu, sinzi ngo twa Revival Church, ngo Healing Church Center, sinzi ngo Miracle Center, sinzi Salvation Church, twinshi abanyafrika nabo baje kugeraho bihimbira utwabo. Umviriza rero ikibazo gihari ku bantu bari hano. Icyambere nuko ibeshya ko kuva muri katolika ukajya mu Église y'abarokore wakijijwe, ahubwo wagiye mu by'abantu bihangiye ubwabo. Icyahindutse ni inyigisho za padiri na pasteur. Icyahindutse nuko padiri adafite ubuhanuzi n'amayerekwa, ariko genda usanga pasteur we ibyo ngibyo arabikoresha. Ariko bose mu mikorere nimwe, kuko bose n'ibihangano by'inyigisho z'abantu n'amategeko y'abantu, ngo twabivuze muri volume za mbere. Ikiza kubikumenyesha rero ko ari ibihangano by'abantu n'inyigisho z'abantu bitava ku mwuka w'Imana. Nuko hano uhashakira imirimo y'umwuka ukayibura. Iyo mvuze imirimo y'umwuka ndavuga imbuto z'umwuka wera. Kwa kundi ubushaka rwa rukundo, ushaka za mbabazi, ushaka kwa kwicisha bugufi, ushaka kwa kugira imirimo myiza, ingeso nziza, ubugwaneza, amahoro, umunezero, ya mirimo imbuto z'umwuka wera. Ukabishakira hano usenga cyane, wiyiriza, ukurikiza amategeko y'ibyo bagutegeka gukora muri Église bakwigisha buri samedi, buri dimanche, adventiste n'ibiki, ariko ya mirimo y'umwuka cyangwa za mbuto z'umwuka ntibizigere bikugaragaramo. Ukaba oblige rero ko toujours wisanga muri bwa buzima bwa gipagani witaga bwa gipagani bwa kera, ukiri muri za katolike, za isilamu n'andi madini ntazi, ukisanga toujours muri zange sombi malgré que usenga ijoro n'amanywa muri church kandi ukurikiza amategeko church gutegeka. Ukisanga muri ya mashyari, muri ya moko, muri za nzangano, muri bwa bwibone, muri kwa kwikakaza, muri kagahinda, muri wa mubabaro, muri bwa buyobe, imirimo ya kamere igakomeza kwitugatuga muri wowe imyaka 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikinyoma kiba hano rero niki? Nuko katolike yakubatije mu gahanga uru ruhinja. Aba bakakwigisha yuko kubatizwa mu gahanga bitemewe, bitanditse muri Bibiliya, ugomba kubatizwa ukuze. Wamara guhindura religion, idini, ukajya mu baprotestant, mu barokore, bakakubatiza mu mazi menshi, bagahita bakomeza kuba icyaremwe gishya, ukijijwe, ubaye umuntu mushya, no kuvuga ngo wakiriye umwuka wera wavuze mu zindi ndimi. Ariko ni ibinyoma. Ibi nabibayemo ndabizi. Nakoze ubushakashatsi muri ibi bintu by'ama Église, nzabibasubiriramo imyaka 25. Kandi nagize naho njya mu nzego zo hejuru z'ubuyobozi, ngakorera mu nzego zo hejuru. Ariko hose naraharuhiye, naraharemerewe cyane, kuko nakoreshaga umuhate ushoboka wose ngo niyirize imirimo ya kamere ye kuba muri ngewe. Nakoreshaga umuhate wose ngo nitange, ntanga amaturo, ntanga ibyo byacumi ngo ndebe ko iyo mirimo ya kamere yapfa rien. Ariko inyigisho zageze aho zimvana mu byo kusengera imirimo ya kamere, aho inyigisho zinjyana mu kusengera ibyifuzo bya kamere, no kuvuga prosperity, inyigisho za prosperity. Idini rikankundisha cyane iby'isi n'ibiri mu isi. Urabyumva? Bakankundisha amafaranga, bakankundisha kugira amasezerano y'amazu, kugira amasezerano y'ubukire, kugira amasezerano y'amamodoka, kugira amasezerano y'ukuba umuntu ukomeye mu by'isi. Idini rikakuzingazinga, rikakujyana mu buhanuzi n'amayerekwa n'amasezerano y'irari ry'isi. Aha rero niho umuntu aruhira cyane iyo ahari, akazahababarira kandi akazahatinda, kuko aha hantu hasa nkaho hahembura irari rya kamere, kamere kabyibuha mu mwanya wo kunanuka.
bigatuma rero umuntu ahora ashaka iby'umwuka, ariko iby'umwuka ntazabisingire kuko deja mu bwenge bwe muri cerveau yamaze kudevia, arihangira uburyo bwo gusenga, arihangira uburyo bwo kuba umunyamwuka. Niyo mpamvu uzasanga benshi iyo bari hano bashaka kwigira abahanuzi n'abigisha n'abapastori n'abavugabutumwa, ariko hagize agakoma rutenderi ku buzima bwabo, batuki, mubwire nabi, mwambure, muhurushye, mucira amacana, nibwo ubona ibimwihishemo. Buriya agakiza kamenyekanira mu kigeragezo, agakiza kamenyekanira mu kibazo, agakiza kamenyekanira ebana mu ngorane, nibwo umenye uvuga uti narapfuye, narabambwe, imirimo ya kamere Yesu yagiye ayivunago. Aha twese ushobora kuva mu masengesho ya 2 jours 3 jours iyo turi hano, kwa kundi amadini yabitwigishije cyangwa natwe nanjye narabyigishaga, ugakubita 3 jours yo kwiyiriza, ukavamo ufite irari ry'ubusambanyi cyangwa se ukanasambanirayo. Ushobora kubura ahangaha usenga cyane, ugakora amajene, ariko hagira ugushotora, ibitutsi ntumenye iyo biturumbutse, umujinya ntumenye aho uturumbutse, amahane ntumenye aho aturumbutse. Nukuvuga ngo kwirirwa urakaye cyangwa se ushaririye ntumenye aho biturutse. Iyo bakuvuze nabi uhora ubyimbye umutima, iyo hagize ukuguma uramwitaza ukitandukanya nawe ntuzanamuramutse, urwango rukuzura umutima, kuko uri mu bintu bitari iby'umwuka, uri mu by'ibihangano by'abantu. Turaza kubona amaverse mu kanya. Icyo shaka no kugushaho cyane ni iki, kugira ngo gusenga kwawe kuzagira umumaro, kuzagira umusaruro. Ibi ushobora kutabyemera kino gihe ko birakomeye, ko ni ibintu bije guhindura imyumvire wari urimo, ariko nanjye iyi myumvire nayibayemo imyaka 25 kandi nari ndushye, nari ndemerewe, ibintu byose byari bifunze. Ndagenda bahamwe ubuhamya, ibintu byanjye byose byari bifunze. Icyanezezaga nuko nari mfite amafaranga, nzi kwirwanaho, nzi gushakisha ubuzima, nako kamorale nari mfite, ariko byagera mu by'umwuka ngasanga ndababaye, n'amafaranga mfite ntanyuze, ahubwo ndushijeho guhorana agahinda. Gusa ikintu Imana yari yarareservye muri ngewe, ibyo nabaga mfite byose numvaga hari ikintu mbuze muri ngewe ndi vide, ngashaka ko umwuka w'Imana akiri. Ijwi rero ry'umwuka riza kuza kuri ngewe, rirambwira riti imuka, imuka kandi usige byose. Imana ibwira Abrahamu ngo va muri Uri y'Ubukaldayi ujye mu gihugu nzakwereka. Ancien Testament ndayikunda, ifite ibintu by'umwuka. Va muri Uri usige iby'iwanyu n'abiwanyu byose, ugende nzakwereka aho uzajya. Gukizwa ni ukwimuka, ni ugusiga ibyo wari urimo mu bitekerezo n'imigambi yawe yose, y'ibyo wamaze gufata nk'ukuri atari ukuri, ukimukira mu kindi gihugu, ukimukira mu bundi bwami. Kuvuga ngo byari ngombwa ko nimuri ibitekerezo ngafata ko ibyo nizeye byose hano imyaka 25, ibyo nafataga ukuri imyaka 25, ibyo nihaga kwigisha no kwigira pastori no kushaka kumvisha abandi, byose mbanza kubikubita hasi, kuko ku ruhande rwanjye nta musaruro nta mumaro byamariye, ahubwo byatumaga mbaho mu buzima bwo kwitugatuga, mu buzima bwo kwikakaza, mu buzima bwo guhatiriza umuhate wanje, ariko mu mwuka ntakaye numye. Nibyo ijambo ry'Imana ryaje ku marayika abwira Yohana ibyahishura, aramubwira ati nzi imirimo yawe, ntukonje ntushyushye, urakaza uyazi, kubw'iyo mpamvu rero ndakuruka. Hano abantu benshi ntibakonje, aha ntibanashyushye, bibwira ko babona. Umwanditsi aravuga ngo ariko ntumenye ko uri umutindi wo kubabarirwa. Aha Yohana kongera akavuga muri Apocalypse 3 ati ahubwo ikindi utazi wambaye n'ubusa. Nuko rero ni wihane, nkureho isoni z'ubwambure bwawe, ngo uhumure n'amaso uhumuke, kuko wibwira ko uri umutunzi, wibwira ko uri umunyamwuka, wibwira yuko ufite impano z'umwuka, wibwira ko uri igikoresho cy'Imana n'umukozi w'Imana, nyamara umutindi wo kubabarirwa. Ca bugufi rero wihane, ngo ukurireho isoni z'ubwambure bwawe. Ibi byambayeho mu mwaka wa 2013, kandi ndi umurokore wo mu idini wahereye muri 1991.
umwuka w'Imana rero byari ngombwa yuko anyimura. Niryo jambo nanditse hano, kwimuka. Ndimuka mva ahangaha, noneho ntangira kujya muri ubu buzima bw'ubwami bwa Kristo. Aha rero niho nahaboneye amahoro n'umunezero. Aha niho umwuka wera yanyerekeye mu mwuka uko nari mpfuye meze nabi. Ndibuka njya mu masengesho mu kwezi kw'icumi 2013 ku musozi w'amasengesho njya kurarayo, kandi nari nihebye sezero umuryango ngiye gushaka Imana. Mbwira abantu bose n'ibintu byose ndabiretse, ngiye kubanza gushaka Imana. Ndi mu masengesho umwuka aranyihishurira, anyereka ndi mu kazu kabi cyane, amabati atobotse, mbona ni inzu ifite ibikuta bya rukarakara bitobaguritse nabyo. Mbona muri iryo yereko harimo ibitagangurirwa, imiserebanyi, isazi, imibu, imbaragasa, udutebe twagasonga bugari. Ndi muri iryo yereko ijwi rirambwira ngo nukumeze mu mwuka, uri umutindi wo kubabarirwa. Nararize, narabyutse ndarira, kandi mu by'ukuri nari umugabo wifite, wishoboye, ufite amafaranga, ufasha abantu, utunza abantu, ufite ibintu bifatika bimpagije. Ariko ntibyampaye amahoro. Kumbe nubwo nari mfite byose, nari umutindi mu mwuka. Nkomeza amasengesho, umwuka aza none kumpishurira yanzu yahinduwe, itangiye kubakwamo kadastre nini. Nkomeza amasengesho, nza kubona yanzu abafundi bari kuyikorera, kuyivugurura mu muvuduko udasanzwe. Nkomeza amasengesho, mbona yanzu inzozi zirankurikira cyane. Mu kwezi kumwe narose inzozi nyinshi z'ukuntu ndi guhindurwa mu mwuka. Aha rero niho nari maze kwimurirwa. Ariko kukinemeye Imana yanyimuye mu bitekerezo no mu myumvire yanjye, nuko nemeye guca bugufi, nemera yuko ndi umutindi, ibyo nakoze byose n'ibyo nabayemo byose ari ubusa gusa imbere ya Data. Aha rero uko guca bugufi kwanjyanye hano. Aha niho nigishirijwe Bibiliya nayisomye imyaka 25. Bibiliya njya kwigamo theology, ariko sinigeze nyitahura. Mu kwezi kumwe natangiye kuyisoma ndi muri prière, nibwo natangiye guhishurirwa kuva Ancien Testament, ndazamurwa ngeza muri Apocalypse, sobanukirwa Ancien, sobanukirwa Nouveau, sobanukirwa différence, ibintu byinshi ndabihishurirwa. Ibyo mbigisha byose nihishurirwa nahawe muri 2014. Nibwo ngikizwa, nibwo nkimenya umwami. Aha rero niho naboneye amahoro. Imana ibanzinyuza mu bukene gato, kuko business zari zarahagaze, ngira ubukene bw'amafaranga, ariko ndi muri uyu kibanza mpabonera amahoro n'umunezero, mpabonera igikundiro cy'Imana. Sinanejejwe, umunezero wanjye ntabwo wari ukomotse kubifatika. Umunezero wari ukomotse ko nimuriwe mu bwami, mu bitekerezo byanjye. Ndibuka umugabo w'inshuti witwa Christian Kabeza. Naramubwiye ni mwene data, urabizi mfite umunezero, kandi ntabwo mfite amafaranga, ariko ndumva mfite mu munezero. Bya bindi Yesu yabwiye abigishwa ngo mbahaye amahoro yayandi abisi badatanga, badafite. Kunezerwa kw'abanyamwuka ntigushingiye kubifatika babonye, amazu, amaviza, kurongorwa, kunguka, inganda, imyenda, amamodoka. Ukunezerwa kw'abizera gushingiye ko bimuriwe mu buzima bw'umwuka. Aha rero niho mu mwuka ibintu byose bifunguka. Byamara gufunguka na bwa bukene bukavaho. Aha nahaboneye imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka, mpabonera n'imigisha yose yo mu buryo bw'umubiri, kandi niho nkomeje kuba sinzahava. Kwimuka, mugomba kwimuka bene data. Nimutava aha hantu, ibyanyu hano n'ibyo mufite muzabyamburwa. Ngo ufite iby'umwuka azongererwa, ariko udafite iby'umwuka azamburwa n'ibyo yari afite mu buryo bw'umubiri. Burya nicyo ririya jambo risobanuye. Aha rero benshi niho bakirira bagatanga ibyo bakubaka ubwami bwa Satani, ngo baratangira Imana. Igihe kikazagera bya bintu bikabashiraho, byabashira bagatangira guhangayika bakabicakarafu. Abo babihaye abapastori n'abapotre n'abaki bose babatetseho imitwe, ntibongera kubibuka ukundi ngo bazabafashe nabo babakure mu bukene. No, uhita wirwariza. Ubukene urimo no munsi mu bishihe bishize wari umukire, nuko Imana ishaka kukwimura ngo uve muri iyi myumvire ujye mu myumvire y'Umwuka Wera. Uve mu myumvire ya kamere yawe ujye mu myumvire ya kamere ya Kristo. Aha niho hari ibisubizo byo mu mwuka, niho hari ubuzima bw'umwuka, niho hari gukomezwa, niho hari no kwambikwa. Tugiye kumanuka rero. Iki gice ni cy'abiyita abakozi b'Imana, abiyita abakozi b'Imana. Tugiye kureba muri Timoteyo. Kumva icyo Timoteyo ahavuga ko
hanyuma dusobanukirwe neza hagati ya ririya iy'aba bantu bari hano. Murabona ko nanditse amaverse nkageza hasi, hanyuma murabona yuko aha naho nanditse andi maverse nkageza hasi. Aya maverse rero mu minota 28 tugiye kuyivugaho, hanyuma twongere dukora ikindi gice cya kabiri. Timotheo igice cya 4 umurongo wa mbere. Timotheo igice cya 4 umurongo wa mbere haragira ati: ariko umwuka avuga yeruye ati. Ni bande bari kubwirwa? Ntabwo ari abanyamadini n'abamambere b'ama eglise, harabwirwa bari mu mwuka hano. Nibwo Paulo agiye kwandikira urwandiko. Ariko umwuka avuga yeruye ati: mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma, bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye, babuza kurongora, baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima. Timotheo ari kubwira abari muri ubu buzima haje kwaduka mu gihe cyabo abigisha b'ibinyoma bafite inyigisho z'abadayimoni, babavana mu buzima bw'umwuka babazana muri ubu buzima bw'insengero za kamere n'inyigisho n'amategeko bya kamere by'abadayimoni byahimbwe n'abantu. Itorero riragwa riva mu buntu rijya mu by'abadayimoni. Insengero z'abadayimoni zimaze 2000 ans. Niyo mpamvu no munsi abantu dushaka kwigira nka ba Paulo, tugashaka kwigira nka ba Petero, tugashaka kwigira nk'itorero rya mbere ry'abizera mu gusenga ngo twuzure umwuka wera, turapirata ibyari originale kandi turi mu bipirate. Inyigisho z'abadayimoni rero zimaze kuza zubaka ama eglise. Eglise ya mbere yubatswe, mbabarire ni muri membre wa utaraba membre wa Kristo ukaburi membre wa Katolike, ndashaka kukubwira ngo Vatican niyo mama w'ibizira byose n'ibinyoma byose n'inyigisho z'abadayimoni zose. Niwe mama wa Protestant, niwe mama w'ayo ma eglise yose abantu babamo, kuko ibi mirimo yabo n'ingeso zabo n'inyifato yabo byerekana abo bari bo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Inyigisho z'abadayimoni rero nizo zubatse ibi ngibi, byubakwa n'amafaranga, ntabwo byubatswe n'umwuka. Niyo mpamvu iri torero ryubatswe n'imbaraga z'umwuka. Mu gihe cyabo nta mafaranga yakoze, hakoze imbaraga z'umwuka. Ikimuga gihagurutse ngo 3000 barakizwa umunsi umwe, si amafaranga yabikoze. Petero na Yohana baca ku irembo bati nta feza n'izahabu dufite, mu izina rya Yesu haguruka. Abantu baraterana baruzura barihana, baravuga ngo tubigenze dute? Ni umwuka wera wabikoraga. Ariko ibi ngibi kuko bitagira imbaraga z'umwuka, byubakwa n'amafaranga, byubakwa n'amaturo, byubakwa n'ibya 10, byubakwa n'ubwenge bw'abantu, bikayobya benshi, bikagusha benshi. Sinzi ko muri kugenda mutahura. Dusome gatoya Efeso, turebe mu Efeso igice cya 4. Iki gice cya Efeso kirimo parti zibiri zibwira abari muri iki gice cy'amadini, n'indi parti ibwira abari mu buryo bw'umwuka bamaze kwimurirwa mu buryo bw'umwuka. Umviriza uko mu Efeso rero havuga. Igice cya 4 umurongo wa 17. Turebe iminota dusigaranye. Reka duhere ku murongo wa mbere twumva ino parti y'aba bantu bari mu buzima bw'aya madini, izi sengero badashaka kuyavamo, kandi abangaba n'abakurimbuka. Igihe cyose batasohokamo bazarimbuka, kuko kuri kubagezeho urubanza ruhita rutangira. Nuko ndabinginga jewe imbohe y'umwami wacu Yesu Kristo ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe. Arabwira abangaba bamaze kuba imbohe bimuwe. Mwicisha bugufi rwose, mufite ubugwaneza bwose no kwihangana, mwihanganirana mu rukundo, mugira umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurunga w'amahoro. Naba bari kubwirwa hariho umubiri umwe n'umwuka umwe, nk'uko mwahamagariwe ikiringiro kimwe cyo guhamagarirwa kwanyu. Hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. Hariho Imana imwe ariyo data wa twese, dusumba twese, iri hagati yacu twese kandi uturimo twese. Harabwirwa batujuru, aba sibo babwirwa, kuko abangaba ntago bashobora kugira umwuka umwe, umwami umwe, kwizera kumwe, gukiranuka kumwe. Ntibishoboka, guhuza umutima ntibishoboka. Harabwirwa aba bahuje umutima. Ariko umuntu wese
muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Nicyo gituma ivuga iti amaze kuzamuka mu ijuru ajyana iminyago myinshi abantu impano. Aba barimutse bava mu bupagani n'uburyarya bw'abadayimoni, bagiye hano bahabwa impano z'umwuka wera. Apana za mpano karemano nababwiraga, kandi apana za mpano z'abadayimoni zishushanya. Apana wa Yesu wundi w'ikiwani, ahubwo Yesu ukuri. Apana wa mwuka w'ibinyoma, ahubwo umwuka ukuri. Apana ya mana yinda yo mu misi imeruka, imana ya vrai. Aba nibo bahawe impano. Izi mpano zikorera hano n'iz'abadayimoni, ko imirimo yazo ni imirimo ya kamere, ariko abanga b'imirimo yabo ni imbuto z'umwuka wera. Muraza kubyumva neza. Ariko iryo jambo ngo yarazamutse mu ijuru risobanurwa rite? Ntirigaragaza yuko yabanje kumanuka ikuzimu. Uwamanutse niwe wazamutse ajya hejuru y'amajuru yose kugira ngo asohoze ibyose. Umviriza rero abangaba bari bamaze gutunganywa, bakabamba wa muntu wa kamere, imirimo ya kamere ikagenda ibavamo kubera ko bizeye inyigisho nzima zitavangiye, inyigisho zifite imbaraga za Kristo, inyigisho zifite ibimenyetso n'ibitangaza, inyigisho zo kuba imbata n'ibyihebe bya Kristo, imbata kuvuga gucishwa bugufi, kuyoborwa na Kristo. Bahawe impano. Aha ntabwo turahinjira ngo tuhatunganyirizwe neza. Nuko abaha bamwe kuba intumwa, abandi abaha kubaha abahanuzi, abandi abaha kubwiriza ubutumwa, abandi kuba bungere n'abigisha, kugira ngo abera abatunganyirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ngo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse, bageze ku rugero rushyitse rw'igifatiro cya Kristo. Abantu bahawe ubupasiteri na Kristo, bagahabwa ubuvugabutumwa, bakaba abahanuzi, bagahabwa ubwungere, bagahabwa tutututu. Aba ni abakozi b'Imana b'icyitegererezo cyiza. Ntabwo ari abakozi b'Imana barya ibyacumi, barya amaturo, bikakaza, batera imigere kuri podium, bentimida, basakuriza kuri mikrofone, bigishanya ubugwa neza no kwicisha bugufi, ntibarobanura abantu ku butoni, ntibabogama ku bakire ngo birengagiza abakene. Oyaye, bimitswe na Kristo. Bimitswe na Kristo hano. Barapfuye kuri ya mirimo ya kamere. Ni abakozi batojwe na Kristo. Aha abangaba ni babandi batojwe na za teoloji, ni babandi bimikwa n'abandi, ni babandi biyimika. Ariko imirimo yabo n'ingeso zabo ntibihura n'ibya Kristo. Niyo mpamvu aba bari hano, abakozi b'Imana bahora mu ntambara, n'abayoboke babo bagahora mu ntambara ubwabo muri komite yabo, kuko baritugatugamo gushaka indamu no gushaka icyubahiro. Niyo mpamvu hano hari ibibazo bigacangarira abayoboke babo, bagahora mu ntambara, bakabura icyo bafata n'icyo bareka. Kubona rero abakozi ba hano batojwe na Kristo biragoye. Igice cya mbere turakirangije, tugiye gukora volume ya kabiri. Mwene Sonora Bahati, telefone guteranya 31 618 turi kumwe kuri YouTube, Facebook na za WhatsApp. Tugiye gukora igice nukuvuga ngo rero aha hantu bene data narahabaye, haravuna, ariko ni heza umwanya umwe, kuko utamenya ikinyoma ntago wamenya ukuri. Kuhaba umwanya umwe ni byiza, nubwo mubabara mugakomereka, nuko Imana ishaka ko mwishurirwa ibinyoma kugira ngo mubashe kumenya ukuri. Rero abakozi b'Imana bahawe impano hano, bahawe impano hano kuri iki gice cya mwuka wera, batojwe na Kristo. Niyo mpamvu banyura mu buzima buri difera n'ubw'abandi. Bacishwa bugufi, barasonza, barakena, bariheba. Imana ibanyuza mu bihe bikomeye, barageragezwa, barangwa, baratukwa, baravugwa, basubizwa inyuma, abagore barabatoteza, abagabo babo bakabatoteza, imiryango ikabatoteza, ntacyo badakorerwa kibi. Ariko uko igihe kizagenda bapfa, babambwa, bacishwa bugufi, niko umwuka agenda azamura noneho umuco muri bo, kuko bigishijwe bari gutozwa na Kristo, noneho bakazagira igihe bahabwa impano nzima z'umwuka wera. Aba rero bo muri bwa buzima bw'amadini, aba ni amasegaryana. Tageti yabo nabibabwiye ni amafaranga, n'icyubahiro, n'abesko, n'inyigisho zabo, birata iby'umubiri, ntabwo birata iby'umwuka. Aba Kristo nabo bari hano barabigana, ntabwo bigana Kristo, bigana b'abayobozi babo buzuye irari ry'umubiri no gushaka indamu. Aha rero abakozi baracyari bake cyane.
aba nabo nitumara kuboneka turi benshi, umwuka azatuma tuba icyitegererezo kubo twigisha, kugira ngo abo tuyobora muri Kristo nabo batwigireho. Aha rero byinshi, iyo ukiri hano ibintu byawe byinshi biba bifunze, n'amasezerano yawe abafunze, aray'umwuka aray'iby'umubiri abafunze, kugira ngo azafunguke no kuzanyuzwa mu bihe bigucisha bugufi, ukimuka ukajya muri no myumvire y'umwuka wera, ugasubira mu kuri kwa Kristo, kw'ijambo rya Kristo ritavangiye, kandi ukemera kwikorera umusaraba ukamukurikira, ukemera kureka byose ukamukurikira, ukemera kunyuzwa ahantu hakomeye ugacishwa bugufi kugira ngo ibyawe bifunguke. Nahanga aho ugomba kwimukira. Dukomeze. Nitugera kuri 17, dusimbuke 17. Iyi verse ya 17 irareba bari hano, ntabwo ari abangaba noneho kuri Efeso. Kwera kuzanwa na Kristo ku bapagani bahenebereye. Ngiye kuvuga ingeso z'abapagani, muraza gusanga abantu bari muri aya madini tout à fait ni bamwe, nanjye abanari mbarimo. Ubaho witwa ko wakijijwe uri umukozi w'Imana, ariko kuko kamere ikuzuye n'imirimo yayo ntibikubuza gukora amanyanga wihisha kugira ngo hatagira ababimenya. Hari bamwe rero bakora ayo manyanga bakiri hano ko bamenekera Imana, bakajya kubyaturira bagenzi babo nabo bari muri uyu mwuka w'abadayimoni. Babandi nabo bagahita bagenda bagasandaza amakuru yawe. Tuvuge watuye ko wasambanye, watuye ko watwaye inda, watuye ko waciye inyuma. Nicyo cyaha bakunda gupibriya hano. Abari muri aya madini bihutira gupibriya ibyaha bya bagenzi babo, cyangwa se intege nke za bagenzi babo, cyangwa se imirimo ya kamere ya bagenzi babo. Aha niho haba itiku, niho haba gusebanya, niho haba inzangano, niho haba amacakubiri. Aha niho haba amacakubiri y'amoko, amacakubiri y'amaparti politike, niho haba amacakubiri ya fanatisme, bamwe bafanatiza pasteur, apotre, bishop, abandi batamwiyumvamo. Aha niho haba amacakubiri yo amacakubiri y'ibya politike, bamwe bemera president abandi ntibemera president. Aha hari imyanda yose. Ariko iyi myanda bayiriramo isangira ryera, iyi myanda bayicungira irangiramo gitari, iyo myanda bayiririmbiramo, bayiyuzurizamo umwuka, iyi myanda bayigishirizamo, bayiyiririzamo, bakisonzesha, ariko ntibihinduka, baguma ari babandi. Imyaka 2 3 5 6 7 8 9 10 20 akarushaho gupfa. Umviriza roko Paulo abavuga, abwiye ababene data, abatangira urugero ku bantu bari hano muri ubu buzima. Nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda, bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Kuvuga ngo abisi n'aba bose ibyo bakora ni biri mu mitima yabo, nibyo byitugatuga. Ubwenge bwabo buri mu mwijima kandi ubujiji buri muri bo. Nababwiye ko nta bapagani bahari badafite amadini bakomokamo. N'abakatolike, n'abaprotestant, n'abanglikane, n'abamethodiste, n'abanani, n'abayisilamu, n'abazioniste, n'abarestoration, n'abaeglise des amis, bose twese. Nanjye aho nari ndi muri vivante kera, nari kimwe n'abangaba. Niyo mirimo nari mfite, nizo ngeso nari mfite. Mvirizo ko Paulo ngo kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana, kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza. Iyo bari muri Afrika, turi muri Afrika, tugaragara ko turi abakizwa, twagera muri bino bihugu by'Uburayi kamere gahembuka. Na rero babwiye muri ziriya volume zindi. Umviriza rero ko Paulo agiye kubwira ababene data bari hano ku mwuka wera, ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo. Urumva ko abangaba ni babandi bigishijwe na Kristo, batojwe na Kristo, bahishuriwe Kristo, ariko abangaba biga abayobozi babo, bagashaka gukurikiza iby'abayobozi babo n'inyigisho z'abadayimoni n'ubuyobe. Ibaza abantu bari hano, umupasiteri ibyo buri dimanche akabakoresha seminere ya Isirayeli.
ngo urumva twaratembereye Isirayeli, tunyura Yorodani, tugera ku mva ya Yesu, tubona aho Bikira Mariya yavutse, ngo twageze aho ngo Yosuwa yateretse amabuye. Aba bantu barigishwa geography ya Isirayeli na historique ya Isirayeli ngo bibafashe iki mu mwuka. Umuntu agahagarara imbere y'abantu ngo bene data nari muri Amerika, ngo umuntu araza ampa gifti, ngo yampaye inzu nziza, umuntu yampaye isaha iteye ngo y'agaciro kenshi irimo diyama, ngo umuntu yampaye imodoka itangaje, ngo banjyanye muri hoteli iteye ubwoba. Nizo nyigisho za hano, uretse ko zuzuza irari abayoboke biwe, zishobora gute guhishura iby'umwuka. Ariko umva inyigisho z'aba Paulo. Ariko mwe ntago mwize Kristo mutyo. Ibya Kristo ni iby'umwuka, ibya hano ni iby'umubiri. Niba mwaramwumvise mukigishirizwa muri we ibihura n'ukuri ko muri Yesu, arabibukije bibabwiriza ibyigeso zanyu za kera ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera. Ingeso z'umuntu wa kera twazivanye muri Katolike n'andi madini, tuzijyana mu barokore muri Protestant, zikomeza kubana natwe. None turashaka izi ngeso kuzihindura inyamwuka. Niyo mpamvu ubona duhora dutwitugatuga, bikadutera ubute bwo gusenga, bikadutera ubute bwo kwegera Imana, gusoma Bibiliya ukayura, wayisoma ukumva ufite ibitotsi, wayisoma ukumva ufite ubunebwe. Ibaze ushobora kujya kuri televiziyo ntusinzire, filime ya 2 heures du temps, 4 heures du temps, ntusinzire. Wafata Bibiliya utuverese dutatu tune dutanu, ukumva ibitotsi biragufasha, kuko uri hano ntabwo urajya hano. Ibyo mwuka kugira ngo bishikire neza ubifatire nuko wimuka ukajya hano, nibwo ubute n'ubunebwe buva muri wowe, kuko wimukiye hano. Ariko hano nuhasomera Bibiliya n'ubunebwe ntuzatahura, uzahora uyireba wumve, uzajya ubifata dimanche gusa. Uyifungure yo pastor avuze ngo dufungure ngo igice cya naka na verse naka ngo dusome, naho ngaho indi minsi igutera ubute. Arababwiye ati rero kuby'ingeso zanyu za kera, za ngeso Paulo atwereka mu gitabo cy'Abagalatiya narazivuzeho, igice cya 5:19 kumanuka. Hano arababwiye ngo mwebwe ntabwo mwize Kristo, niba mwaramwumvise ibihura n'ukuri muri Yesu bibabwiriza kuby'ingeso zanyu za kera ko mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera. Ni ukuvuga aba bantu bari hano ntabwo bakigendera muri za ngeso ziri muri aya madini, bwa bushari, bwa bwibone, kwa kwikakaza, kagasuzuguro, bwa bwirasi, bwa busambanyi, kwa kwikunda, wa mujinya, y'amahane n'ibindi. Kuko bamaze kwimurirwa hano, izi ngeso bari kugenda bazivanwamo buhoro buhoro. Wa muntu wa kera wa kamere ari kugenda imirimo ye ibambwa, kuko bamaze kwiyakira ko bacishijwe bugufi, bibona ko ari babi, bibona ko ari abanyamwanda, bibona ko ari abanyabyaha, bibona ko banduye. Bari kugenda bahindurwa hano, bambara umuntu mushya wazanywe n'inyigisho nzima za Yesu Kristo zitavangiye. Umviriza, ngo uwo muntu wa kera aheneberezwa no kwifuza gushukana, mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu. Aba bari guhindurwa bashya mu mwuka w'ubwenge. Agakiza kaba mu bitekerezo, agakiza kaba mu bwenge. Ibyo dukora bituruka hano, source y'ibyiyumviro, spirit. Our spirit niyo idutera ibyo dukora. Iyo rero umuntu ubwenge bumaze kugwira, butangwa n'izi mbaraga z'umwuka, bituma ibyo dukora ari binezeza Kristo, atari bitunezeza twebwe muri kamere zacu. Hari uguhindurwa rero mu bwenge. Izi nyigisho za Back to the Bible nizibafasha guhindurwa mu bwenge. Uzumva wese zizamufasha. Ubu ntacyo umuntu azireguza. Niyo mpamvu benshi basigaye batwandikira, abandi bakaduhamagara, bakatubwira bati nafashijwe n'inyigisho zanyu. Ndifuza ko mushyira nanjye mu ishuri rya Back to the Bible. Ndifuza ko ninjira muri groupe. Murabizi twe ntabwo turekrita abantu tujya gusahura abantu nka bamwe uko babigenza bakora ama groupe bakajya kwiba abantu babandi mu magetse ko mbikora. Giye abantu baranyihamagara ati nkubita muri groupe. Ukayijyamo warambirwa ukayisohoka mukajya handi ukazerera, nta problem. Ariko nimba ushaka kuba umuntu w'umunyamwuga, muzi mushyitse muri Kristo, aya masomo yagufasha. Kandi azagufasha kuko witeguye kuyumva. Ariko mu gihe utaraba tayari kuyumva, nta kundi. Ntabwo aba ari ayawe nyine n'ubundi. Igihe cyawe cyuko uyakira kiba kitaragera. So dukomeze. Turacyari mu Efeso kandi 17.
umviriza uko rero uyu mwanditsi avuze 24 mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri kuko Imana yabishatse. Umviriza rero abari hano ibyo bagomba kwiyambura babaga hano nuko mwiyambura ibinyoma hano birahaba. Umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Hano hari ntimukarakare, nimurakara ntimugakora iki. Hano hari uburakari, izuba ntirikarenge mukirakaye, kandi ntimukabererekere Satani. Hano haba kwiba, ntimukongere kwiba. Kandi hano abantu bajura ba mbere baba hano n'abayobozi b'aya madini. Nibo bajura ba mbere, nabo banyamayeri, ni nabo bariganya ba mbere kamere y'ubujuri ba hano, kuko bagoreka ibyanditswe kugira ngo bakunde bakurindamu mu bayoboke babo. Bakababesha ngo barabaha iby'umwuka kandi barabaha ibipfuye, ngo nabo nibabaha iby'umubiri. Izi nyigisho zirapfuye, abazirimo zo bose ntibashobora kuzasogongera ubwiza bw'Imana buri hano. Kandi ntimubererekere Satani, uwibaga ntakongere kwiba. Hano hari ubujura, ahubwo akora imirimo ye akoresheje amaboko y'ibyiza. Hano abakristo benshi bari hano abayoboke b'amadini bakunda kuba banebwe bo kudakoresha imirimo y'amaboko yabo ngo babone ibibatunga. Bagahora mu masengero no mu masengesho ngo Imana ngo nibafungurira amasezerano yabo. Nta mari za gufungura amasezerano yawe uri umunebwe utazi no gukora, utazi gushakisha n'amaboko yawe. Ikintu cyose n'umwanya wacu. Hari umwanya wo gushakisha ibigutunga, nkuko n'inyoni zizerera zishaka ibizitunga, n'ibikoko mu ishyamba bizerera bishaka ibibitunga. Hanyuma urareza amaboko ufite ubwenge kuruta inyamaswa ngo Imana ngo niguhe ibyo kurya n'ibyo kunywa. Nibanze guha iby'umwuka, ikwimuri gukure hano ikujyane hano. Aha niho hari imigisha yose yo mu buryo bw'umwuka no mu mubiri. Ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo uko mubona uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi. Ijambo ryose riteye isoni, hano havugirwa amagambo biteye isoni. Nibo bamara kuramya no guhimbaza abasohoka bagatangira gukritika abayobozi babo kubera ibinyanga by'abayobozi baba bari clair, baba bavuga ukuri. Bagakritika abapotre babo, bagakritika abapasiteri babo, bagakritika ababishop babo kuko n'abanyamanyanga babayobozi babo. Abakristo nta bindi bari buvuge, barakritika. Nibigambo bibi gusa kuko n'abayobozi nabo barabasebya kuko bahora babita abajura n'abanyazi ngo bibye Imana icya 10 n'amaturo. Ngo muvuge ibiriza ryose rishoboka, riheshe abaryumvise umugisha. Kandi dukomeze. Kandi hano barabwirwa bari hano ngo ntimugateze umwuka gahinda. Umwuka wera Imana yabashyiriyeho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Ntitukamuteza gahinda, kutumvira, kudaca bugufi, ngo gusharira kose n'uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'igomwa ryose bibavemo. Iyo turi hano rero tuba dushaririye, twariye karungu tutanezerewe, tuba dufite intonganya, tuba dufite gutukana, tuba dufite igomwa. Aha rero turwana no kubyiyambura dukoresheje amajene menshi no kwihana cyane no kwatura, ariko bigahora bitubase. Ariko uwimukiye hano ibi Kristo agenda bimukiza akabimukuramo kuko yavuye mu binyoma yagiye mu kuri. Gutsinda imirimo ya kamere uyitsindishwa nuko umwuka ahinyuza ibyo bakwigishije bipfuye kandi uva inyuma y'iby'abantu nkuko nabibabwiye mu audio atandukanye, ahubwo ukajya mu byo Kristo yifuza. Aha niho umuti uri wo gukira imirimo ya kamere. Rero ntimugashake kuba abanyamwuka kandi muri mu binyoma. Nanjye nabaye mu binyoma 25 kandi nari ndushe ndemerewe. Ibi bibuto byose imirimo bya kamere byose ko uravuga byari binyuzuye, ariko ubu ndashima Imana ko bigenda bipfa mva mu bwiza njya mu bundi. Progressive magenda ntera imbere. Mugiranire neza, mugiranire imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo, nuko mwigana Imana nk'abana mukundwa kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akadutangira kuba intongano z'ibyaha byacu. Sorry rero, reka mbe mpagaritse ikiganiro mbanze mva n'abana ku ishuri, ubwo ndagaruka dukomeze isomo ryacu mu minota 20. Turabakorera rero igice cya kabiri ku badukurikirana kuri Back to the Bible mwese, kuri izi nyigisho zifinaliza amasengesho y'umwuka n'amasengesho y'ibinyoma. Muyakurikirane rero mwese.
turakomeje ikiganiro cyacu rero kuba dukurikirana kuri Facebook en direct ni karibu dukomeze ikiganiro cyacu. Rero turavuga ku gitabo cy'Abefeso igice cya 4 duhere ku murongo wa 17. Murabona ko turacyafite amaverse menshi tuzasoma muri semina yacu. Imirimo ya kamere zangeso Paulo amaze kutubwira abantu benshi hano barazifite bari muri iki kibanza cy'amadini cy'isengero zabo zikonguriza kirokore n'iza katolike n'ibindi. Aha hantu bagashaka ko bakoresherezwa n'umwuka cyangwa se tugashaka ko tubakoresherezwa n'umwuka, noneho tukaba abahanuzi tukarondora tugakoresha ibitangaza, tukaba abapasiteri, tukaba abapotre, tukaba ababishopu, tukaba abaprofete, ariko imirimo ya kamere igakomeza gukorana natwe. Ikibazo gihari rero, impamvu tudashobora kuva mu mirimo ya kamere kandi tukigira abanyempano nuko turi mu bipirate byigana batubanjirijeho mu itorero ry'igihe cy'intumwa za Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo hano twigana ibyanditswe. Ngo Bibiliya iravuga ngo bazarambika ibiganza ku barwayi, ngo bazagira gutya na gutya na gutya, urumva ngo Imana ngo yashyizeho ngo abahanuzi intumwa patati patata, ngo kumisi isigaye ngo dukomeze ngo guterana kwera, urumva ngo tugire guterana kwera. Hano ni ukwigana ibyanditswe. Nibwo buzima bw'abantu bari hano, kwigana inyuguti. Ariko ubuzima bw'abimuriwe hano bya byanditswe tubona muri Bibiliya twiga kuri Kristo n'intumwa ze byabaye ubuzima. Hano ni ubuzima, hano ni ukwigana. Igihe cyose rero uri muri iyi myumvire y'abantu bari hano uzahora wigana ibyigeze kubaho hano mu itorero ry'intumwa za Yesu Kristo. Aha rero tugomba kwimukira kugira ngo tube mu buzima ibyanditswe bihinduka ubuzima bye guhinduka inyuguti dusoma. Dukomeze. Muze gusoma Abakolosayi 3 igice Abakolosayi Abakolosayi 3 umurongo wa mbere. Ngo nuko rero nimba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari. Aba bantu bari hano ntibashobora gushaka ibiri hejuru bitabonwa by'umwuka. Tujuru inyigisho ziri hano z'aba baprofete n'abapotre babo bo mu maeglize babigisha gushaka ibiri mu isi. Niyo mpamvu babahata amasengesho menshi no kwigiriza no kwitanga mu rusengero ngo bakunde bahabwe iby'umubiri bifatika by'isi. Ariko uyu mwanditsi Paulo abwiye abari hano mu by'umwuka ati mushishikazwe no gushaka ibiri hejuru. Iyo Kristo ari, ibyo ni iby'umwuka. Yicaye uburyo bw'Imana ngo mujye muhoza umutima ku biri hejuru. Ibyo ni hishurirwa bizera duhabwa tugomba gushakisha iby'ijuru by'umwuka, aribyo bya bintu ngo nimubanze mushaka ubwami no gukiranuka, ibindi bizaba inyongera. Aba bahano iteka bareba inyongera nizo babigisha, kuko izi nyongera ni nazo abayobozi babo babakangisha bakayitimigisha ibifatika, kandi bakibagirwa ko abapagani badasenga abazungu, abanyamerika, Burayi, Aziya bisengera ibigirwamana, bisengera siyanse, ntibemera Imana. Barabifite kuko ari byinshi. Ariko izi abo mu mbabarire nkoresha ijambo rikarisha, aba bari hano ni inkerabuheri. Ni inkerabuheri si tuzo muri Afurika nizo zayobeje abanyafurika bahora mu mururumba w'irari ry'iby'isi. Kandi impamvu by'isi tutabifite abanyafurika tukiri muri Afurika cyane, bamwe n'abari muri Afurika, nuko nababwiye muri volume zimwe abayobozi ba Afurika ni ibikoko, ni ibisahiranda. Narababwiye ngo biratangaje ko umuperezida ashobora kugira imitungo ya miliyari 20 z'amadolari, amafaranga ashobora gutunga igihugu cye imyaka 5-6, agakora imishinga ishobora gukura abaturage bose mu bukene, igihugu kikaba paradizo. Noneho ubukene perezida kabanyunyuza, bagera muri za nsengero nazikongera zikabanyunyuza.
noneho inyigisho zikazibabwira ngo nimukore kunuku mwitanga kunuku kugira ngo muhabwe iby'umubiri iby'imigisha. Bakaba bibabwira bo babibona babigishije amaversion biblique mabi bayagoreka, bakabakuramo amafaranga abantu bakisopa, abantu bakambara imyenda myiza bagacana ama essence, bagiye kwibwa ibyaha, bagiye gutanga ibyaha, bakisopa ubwabo bakahagarara imbere za podium bagafata ama microphone, ya nanjye ubu ngubu nitanze umushahara wanjye, ubu nanjye Imana ndumva umwuka mbwa, si umwuka ukubwira n'amarangamutima yawe. Umwuka arambwiye ngo pasteur nzamugurira costume, apotre nzamugurira imodoka. So ni bakabikoramo ama competition yo kwipendekeza no kwiyerekana kugira ngo barushanwe, babayobozi bakabyuririraho, tukabyungukiramo twebwe abapasteur cyangwa se twabavuga butumwa, tukabyungukiramo mwe tukababwira duti nimukomeze mwitange namwe Imana irabahingisha. Twe twabibonye biturutse muri escroquerie y'inyigisho, ariko se mwe muzabibona biturutse mu masengesho bikunde? Never, ni binyoma. Uyu mwanditsi aravuze ngo muhoze umutima kubiri hejuru, apana kubiri mwisi. Abari hano tujuru birekeza ibitekerezo byabo n'irari ryabo ku by'isi, ababerekeza ibitekerezo byabo n'irari ryabo kubiri hejuru yo Kristo, kuko bafite ishurirwa ry'umwuka wera. Kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe, bwarahinduranywe, bwarahishanywe na Kristo mu Mana, kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwanyu, azerekana muzerekanwa mwerekananwe nawe muri mu bwiza. Nuko noneho mwica ingeso zanyu z'iby'isi, gusambana, gukora ibiteye isoni, kugirira irari, kurarikira n'imyifurize yose ari gusenga ibigirwamana, ibyo bizanira umujinya w'Imana abatumvira Imana. Kandi namwe mwabigenderagamo kera ubwo mwahoraga muri byo. Bari hano kera babigenderamo kandi babisengeramo, babitangiramo ibyacu, babitangiramo amaturo, basubiranamo baryana, ariko bamaze kwimurirwa hano Pawulo arabibukije ko kera babigenderagamo ariko ubu batakigenderamo kuko bimuriwe hano. Ariko mwiyambura ibi byose, umujinya, uburakari, igomwa, gutukana, ntihakagira amagambo ateye isoni aturuka mu kanwa kanyu, ntimukabeshyane, mwiyambure umuntu wa kera n'imirimo ye. Kwiyambura ibya hano ukambara umuntu mushya w'ibyaha. Uyu wa hano niwe ufite imbuto imirimo y'umwuka wera. Uyu wa hano afite imirimo ya kamere ya kera. Uyu afite umutima w'urukundo rw'iby'isi na kamere y'isi. Uyu afite umutima w'urukundo rw'iby'ijuru na kamere ya Kristo. Ubwo rero muze kongera musome Timoteyo wa gatatu wa kabiri igice cya gatatu, turebe umurongo. Timoteyo wa kabiri igice cya gatatu. Umviriza rero Pawulo yandikira Timoteyo ibiri hano n'ibigiye kubaho byagushije rino torero. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda hano. Abantu bari muri hano muri aya madini barikunda. Abantu bari hano bakunda amafaranga, n'abapagani kandi n'abakristo. Barirarira hano, batubibone hano, baratukana, ibumvira ababyeyi babo, n'indashima, batarabera, badakunda n'ababo, ntibuzura, barabesherana, ntibirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, baragambana, n'ibyigenge, barikakaza, bakunda ibibanezeza, agukunda Imana. Aba ni abakristo. Muri abo bakristo rero naho harimo ibice bibiri. Hari abarwana n'izi ngeso za kamere ngo zibavemo, ariko kubera inyigisho mbi n'imyizerere mibi y'aho bari, bararemerewe no kwiyambura za ngeso za kamere. Iyo bimaze igihe kirekire babona byarabananiye, bahita babasitira noneho, kuko bavuga ati byarananiye, agahita abivamo. Kandi ni byiza kubivamo, kuko yabivuyemo aragenda akaboneka uko ari, akaba mwisi, akazerera, akivuruguta, umwuka akazongera akamugarura, kuko umutima wese ukunze gukora ibibi, ahubwo umutima unejejwe no gukora ibyiza, ariko ntibimukundira kubivamo kuko aracyabohewe mu nyigisho z'abadayimoni hano. Asengera mu nyigisho z'abadayimoni hano, yigishwa n'abintu biyimitse n'abimitswe n'abandi. Ariko uyu wamaze kwimuka
kujya hano yaramaze kubohoka, yamaze kuba iki, yamaze kuba icyaremwe gishyashya, yarahinduwe rwose. Turakomeje. Timoteyo akongera akavuga ngo badakunda ibyiza, bakunda ibibaneza gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera. Hano bafite ishusho yo kwera. Aba nibo Pawulo yavugaga bafite ishusho yo kwera. Bafite ishusho y'uko ari abakristo, bafite ishusho y'uko babatijwe, bafite ishusho y'uko buzuye umwuka wera, bafite ishusho y'uko ari abakozi b'Imana, bafite ishusho y'uko bafite impano z'Imana, bafite ishusho y'uko babaye ibyaremwe bishya, ariko ya mirimo y'ingeso za kamere iruzuye muri bo. Bisaba rero ko bagomba atari ubuntu bw'Imana bwabakura muri iyo minyururu y'ibyo babapakije n'ibyo babigishije bibica, ntibashobora kwimukira hano. Pawulo yabwiye Timoteyo bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibaneza gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo, abameze batyo ujye ubatera umugongo. Hano Pawulo yagiraga inama Timoteyo kurondora bano bantu bazaga bacengera biyinjiza mu itorero, biyinjiza mu itorero kugira ngo bakunde bashuke itorero, bashuke itorero. Barazaga bagacengera muri timu y'abizera, na abangaba barazaga bagacengera muri aba. Bamara kwinjira muri aba, Pawulo arasaba Timoteyo ngo barondoro bamenye, ubatere umugongo, kuko abangaba ntibajya batsindwa. Niyo babwiye iby'umwuka wera barahakana, bajya impaka. Jewe kuva ntangira gusoreza inyigisho muri 2017 mu kwezi kwa kabiri, nibwo nagize abantu b'abanyamadini banyanze, nkundwa n'abapagani. Abo badasengera muri aya madini barankunze, nkundwa n'abandi bake bari muri aya madini bari baramaze kurondora ibibera muri aya madini, ni nabo twigisha kuri Back to the Bible. Ariko abayobozi n'abayobozi bake cyane bakunze inyigisho za Back to the Bible ngo bazikurikirane buri munsi. Abapasiteri n'ababara, n'abavugabutumwa n'ababara, n'abarimu n'ababara. Ariko majority y'abari za Canada, hano Europe, muri Afrika, zahe hose bafite amadini, bumvise nsohoye inyigisho zibarondora kandi zinavuga ku bya 10, zigahishira ibya 10 apana icya 10, ibya 10. Nibwo nagize abanzi benshi kuko n'inyigisho nasohoye zateje akavuyo mu madini yose, abayoboke n'abayobozi babo basubiranamo bararyana. Jewe nkababwiza ukuri, abayoboke babo barampamagaraga, nababwira ariko abo bayobozi banyu bari kurwana intambara zo guhangana nanjye, jewe sinjya mpisha telefone zanjye. Nibashaka baze tujye teleconference, bampamagare tujye ku mirongo ya telefone, namwe abayoboke mu yicyo, cyangwa nibakore groupe WhatsApp, nabo bapasiteri banyu bariho, tujye mu byanditswe, bahinyuze ibyo ndi kuvuga muri Bible ko ari ibinyoma, ari iby'ubuyobe, bampinyuze. Ntabwo bigeze babikora, n'ubu ntibazanabikora, ntibanashoboye no kubikora, byakunda. Ariko njye mba ndi tayari toujours, hagize umuntu uzumva inyigisho dutanga akavuga ngo sizo n'iz'ubuyobe, telefone zirahari, ntabwo twihisha, bazaduhamagare baduhinyuze, bavuge bati pastor cyangwa se Laurent, ibyo wigisha sicyo, uratuyobya dushingiye kuri ibi byanditswe ibi. Ndi tayari. Ariko ibi byabo byo kujya bahita bafata amapodium dimanche bakadutuka, uwo mugabo ntimukamwumve, uwo mugabo arabayobya, uwo mugabo aragira gutya na gutya, no, namwe mukabumvira, nimubabwiza uko mubwira muti okay, bahatarahari tumutumire, tumushyire kuri groupe yacu ya eglise, cyangwa se tujye kuri teleconference, noneho muganire, mukore débat, muganire kuri Bibiliya, mwese muvuga Bibiliya, mumuhinyuze twumve kuko kurya vuga atari ukuri. Ntibashobora, bajya impaka, barikakaza, bafatiye imyumvire barimo bakayigira iy'umwuka.
bagafatira inyuma. Nanjye narabyigishaga ibyo binyoma, nanjye icyo gihe ndi muri aba niko nari meze. Ndashimira Yesu wamboho yankuye ahantu habi. Buriya hako na kwigisha umukatolike biroroshye, n'umwanglikani wamwigisha ukamukomveka ukamwereka Kristo wawe, ariko kwigisha umurokore wamaze kwinjira ati muri iyi myumvire ya kirokore, akitwa umukozi w'Imana, akitwa umunyempano, kugira ngo azarekure ibyo yishyizemo n'ibyo bamushyizemo, keretse ubuntu bw'Imana. Anangirwa umutima kuruta umuyisilamu, akanangirwa umutima kuruta umutemo de Jehova, akanangirwa umutima kuruta umusiyantiyoloji n'umufrimaso, keretse Kristo wenyine amufungurira umutima. Dukomeze. Ngo kuko muri bo hari n'abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira imitima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi, bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenye ukuri. N'abapasiteri n'abamama bigize abapotre, n'abamama bigize abaprofete, n'abamama bigize abinginzi, n'abapapa n'abagore n'abagabo n'abasore bahora biga ariko ukuri kwarabihisha. Kuki kubihisha? Kudaca bugufi ngo bemere batsindwe, bemere barekure ibyo bagundiriye, imirimo ya kamere igakomeza kwigaragaza muri bo. Niyo bahagaze ku mapodium urababona ko bari umwuka bakoresha n'uwo kwikakaza, sinzi uwo mwuka wariho, intimidation, itera ubwoba n'ibindi n'ibindi. Byonyine no kwigisha kwabo ni kurimo umutuzo, kurimo umwuka wa kamere zabo. Ngo banyomboka mu mazu bagatwara abagore batagira ubwenge, babitwarwa n'irari. Ukumva ngo barajya mu byumba by'abagore, mu magoro y'abagore, abashumba n'iki, bakabasambanya. Ngo yatwaye umugore w'abandi, yatwaye umugabo w'abandi, ngo ni mama profete naka, ngo ni papa profete naka, ariko imirimo ya kamere yuzuye muri bo. Bariga teoloji, bajya ku masomo ya interinete, barashakisha kumenya ukuri kwarabihishe. Kubera iki? Ntabwo bashaka guca bugufi ngo batsindwe. Aha rero turagize iki gice, hano haba impano n'inyigisho by'abadayimoni bikica ababirimo. Ariko nitujya hano ku ntumwa tukajya mu Efeso, ndangiza iki gice, Abefeso 5 umurongo wa 1-7. Nuko mwigana Imana, ababigana Imana bamaze kuyihishurirwa imiterere y'Imana na kamere y'ubumana, barayishuriwe na Kristo. Ibitugatuga mu bitekerezo byabo nibyo bahishuriwe na Kristo. Niyo mpamvu Paulo ababwiye ngo nuko mwigana Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba mu ituro ry'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. Ni ukuvuga ngo itegeko ry'urukundo rifite imbaraga muri bo, kuko bararihishuriwe, rirakorera muri bo mu ngingo z'imitima yabo. Ariko arongera abwiye abangaba Paulo aribo ba Efeso, ariko gusambana n'ibyonona byose no kurarikira ntibikavugwe rwose muri mwe nk'uko bikwiriye abera. Babaye abera kuko baributse bagahabajyaho. Paulo arababwira ngo n'izi ngeso za mwahozemo ntizikagira ikibanza muri mwe nk'uko bikwiriye abera. Aho kandi mugendere mu rukundo, akatwitangira dukunze, akatwitangira kuba igitambo, ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe. Ariko gusambana n'ibyonona no kurarikira ntibikavuga muri mwe rwose uko bikwiriye, cyangwa ibiteye isoni, cyangwa amagambo y'ubupfu, cyangwa amashengo mabi, kuko ibyo bidakwiriye, ahubwo mushime Imana iteka. Kuko ibi mubizi neza yuko ari nta musambanyi cyangwa ukora ibyonona cyangwa urarikira ari we usenga ibigirwamana ufite ibyo azaragwa mu bwami bw'Imana. Ntihakagire umuntu ubohesha amagambo y'ubusa, kuko ibyo ari byo bizanira umujinya w'Imana abatumvira. Njya mbabazwa n'abantu twatangiranye muri iri shuri rya BTB.
haduka abantu babazana mu inyigisho. Okay, nabigizemo uruhare nanjye ndabazana nzi ngo n'abantu bazima, ariko naje kubibona nyuma yuko ari igihe bababereye ikigusha, kuko nari nzi ko abo bantu ari abantu bazima. Nza gusanga umwuka bakoreramo ni umwuka wo gushaka indamu, ni umwuka wo kugoreka ibyanditswe, ni umwuka utwara abantu mu gupinga imirimo y'umwuka no kuyoborwa n'umwuka, ni umwuka utera abantu ubunebwe bwo gusenga, ni umwuka utera abantu ubunebwe bwo kwegera Imana, ni umwuka uvuga ko abantu ngo Yesu yabirangije nta mpamvu yo gusenga, ni umwuka wo kwisanzura mu byo kamere irarikiye, abasambana biba bakwiba, babeshya abasinda basinda. Nanjye nabimenye nyuma, ariko nta kundi benshi barabakurikira, ariko bashaka babakurikira ubuhamya bwabo bw'igihinduka mu buzima bwabo bwa buri munsi, ngo bemange bavuga icyo Yesu Kristo ari gukora muri bo. Twe ntibafite icyo bavuga, ahubwo bariho barirema mu kwizera kuzanira rya kamere. Imana nibafasha bazasobanukirwa, kuko itegeko rituganisha twese ni mu rukundo. Ariko Pawulo yabwiye Timoteyo ngo abantu ntabwo uzajya ubatera umugongo. Abenshi bifuje ngo ngewe ngo ntabwo nakorana n'abantu bafite umwuka wo gushaka indamu n'irari ibikunda. Abo Pawulo agira inama yo kubatera umugongo, kuko urwego ndimo n'urwo kubarondora nkamenya umwuka bari inyuma uwo ariwo. Ababari inyuma rero nta kundi, turashima ko biti bikomeza kugenda yuguka abanani bashyashya, abigishwa bashya, kandi ntabwo biti bari gusengero ngo turi kururira inyuma abantu. Biti si association, si ikintu dukora ngo kugira ngo dukunde tujye tubasaba amafaranga, tubashakamo ibya 10 amaturo y'inkunga. No, tubikoreza imitwaro ngo nimuzana ya radio mutere inkunga umurimo w'Imana, nimuzana ya naya. Oya, ushatse kudufasha ni ku bwende bwawe, kandi utabifite ntibibuza ubutumwa bwiza kuvugwa. N'ubu biti biravuga, kandi tuzakomeza tubuvuge dukura abantu hano tubajyana hano kuri Kristo. Abakurikiye inyigisho zacu barabizi ko narabiyamye ndababwira ni jyewe, ntukamfate ntaho byari jyewe, ukugerera ku Mana. Kristo imiryango irakinguye, mwisangire, muvugane, mukomirikane, mukorane. Muze rero gusoma n'Abefeso igice cya mbere 3:8, iki cya gatanu mu gisome cyose. Abefeso 4:11-16 mu gisome cyose. Yohana wa mbere igice cya 2:15. Aba babwiwe ngo bene data ntimugakunde isi n'ibiri mu isi, kuko umuntu nakunda isi n'ibiri mu isi gukunda Imana kuba kuri muri we. Aba bari hano bigishwa gukunda isi n'ibiri mu isi. Amasezerano yabo n'ay'iby'isi bifatika izanyongera Yesu yavugaga. Muri Yakobo 4:15, murasaba ntimuhabwe ko mutazi gusaba, musaba kugira ngo mwishahishe mu by'irari ryanyu byifuza. Aba iyo basenga muri Yakobo 4:15, ibyo basaba ni ibijyana n'irari rya kamere zabo, kugira ngo bishahishe. Ya mamodoka ni y'amazu y'amafaranga n'ibya bintu uzasanga n'ubuhamya bwabo mu macace, amashimwe yabo ni y'ifatika. Abangaba bo iyo bashima Imana bahamye ukuntu imirimo ya kamere zabo zigenda zicwa buri munsi bahindurwa baba bashasha. Nizo ntahe zabo, nizo témoignage zabo. Aba hano bo témoignage zabo n'amashimwe yuko barongowe n'abazungu, babonye promotion y'akazi, bagizwe ba ambassadeur, bagizwe ba diplomate, bazamura ibishahara. Yego ngo abana babo bari barwaye mu buhindi bakize, abandi ngo bakiye muri bindi rwa Faisal, sinzi rwa Karende, sinzi n'ibindi. Iby'imibiri, iby'umubiri niyo mashimwe yabo, niyo témoignage zabo. Abangaba témoignage zabo n'ukuntu barushaho gupfa ku munsi ku mitekerereze n'ingeso bya kamere zabo, kugira ngo bashushanywe na Kristo. Ikintu ari gukorera muri bo gikomeye cyo kubahindura abashya no kugira ngo bashushanywe nabo. Ariko abangaba ibya bisi bifuza kandi birata nizo témoignage zabo. Urumva rero niba uri muri izi témoignage n'ibya bisi bifuza, akaba aribyo nawe wirata, akaba ari nayo masezerano ufite, niba dushaka gukoreshwa n'umwuka. Kandi umwanditsi yavuze ngo ntimugakunde isi n'ibiri mu isi. Iyo byose tubifite kuko turi abana b'isezerano tugomba kubihabwa. Narababwiye mu mavorima ashize, wasenga utasenga iby'umubiri Yesu yabishyize ku isi, Imana yarabiremye, tugomba kubihabwa. Dukoresheje umwete wacu n'amaboko yacu, dukoresheje ubwenge bwacu turabibona. Niko n'abisi babibona badasenga.
ariko wowe barakwigisha yuko kugira ngo ubone iby'isi wagira ngo ikivume kitemerewe kuzatunga iby'isi. Kugira ngo uzabone iby'isi nipa gukoresha umuhate wawe wo gusenga no kwiyiriza no gutanga ibya 10 n'amaturo no gukora ibyo pasteur agutegetse, apotre, prophète bagutegetse. Oke bo batunzwe n'ibikuvamo, ariko we ntabwo ufite aho bivana, aho bagwira mujye kubivanga nguzabiheshwa nuko babahaye. Ubwenge bwose bw'ukuri, impano zose z'ukuri, inyigisho zose z'ukuri, imbaraga zose z'ukuri, amasezerano yose y'ukuri, ubuzima bwose bw'ukuri, ubwenge bwose bw'ukuri biri hano kuri uruhande rw'Umwuka Wera. Aha niho hateranirijwe ibintu byose. Udashaka rero kwibuka nguve hano ujye hano, shaka kukubwiza ukuri, uzahora mu ruzerero gutya, uzahora ruzerera kugeza ubwo winjiye muri Gehinomu. Upfira hano wese ararimbuka, kandi uri hano wese azanira Imana umujinya kubera kwinangira umutima kw'inyigisho z'abadahimoni n'abamo n'abigisha b'abanyabinyoma. Nimusoma abigisha b'abanyabinyoma baba muri iki gice, nibo Pawulo yavugaga. Abanyabinyoma n'aba Yesu yavugaga, n'aba bose ubona hano hanze. Uno munsi nsoza iki kiganiro bari kwiyunga mu buryo bw'ibanga ecumenisme na Vatikane kugira ngo babe urusengero rumwe bayobore abamambere babo ku isi hose. Abazahura na persecution rero n'abavuyemo bakajya hano. Abagiye hano bose bagahinyura ibingibi bya hano. Aba ntibashobora, Umwuka Wera barimo ntashobora guceceka. Arabahagurutsa bakavuga ibibi by'abangaba, bagatobora bagashyira hanze. Nta cyatwikiriwe kitazatwikurwa, nta n'igikorerwa mu mpisho kitazajya ahabona. Ngiyo difference. Mbasabe rero, izi nyigisho dutanga nta zindi nyungu tubifitemo, reka twisigure hakiri kare. Abadutekereza nabi, abadusebya, Imana ibababarire, nibahumuka bazasobanukirwa ibyo tuvuga. Abatwanga, Imana ibababarira, nibasobanukirwa bazadukunda. Igituma dutanga izi nyigisho nuko Umwuka bayazimishuriye. Kuzumva n'uburenganzira bwawe, kwanga kuzumva n'uburenganzira bwawe, kuzihakana n'uburenganzira bwawe, no kuzikunda n'uburenganzira bwawe. Ariko ngiye cyo nakwifuriza, iri mukuve hano kuko hano nta musaruro afite. Mu bitekerezo byawe usabe Kristo akwimurire hano. Ndangiza rero, amasengesho mugomba gusenga, nimurekane n'amasengesho y'amasezerano, nimurekane n'amasengesho y'iby'isi biri mu isi. Senga Imana mu gusenga kwawe, mu kwiyiriza kwawe, ubonye iyo opportunity Kristo akwihishurire nuko nabibahaye mu buhamya bwanjye, akwereka ububi bwawe n'imyanda yawe uko usa mu mwuka. Hanyuma kwimure akuvane hano, akwimurire hano mu bwami bwiwe, mu mitekerereze y'ubwami bwiwe. Aha niho ufite amahirwe yo kuruhuka. Nimuze abarushye n'abaremerewe, muze musange ndabaruhura. Ndarangije. Yesu abahe umugisha, Umwami akomeze abane namwe. Tunejejwe rero no kugira ngo tubagezeho kino kiganiro, cyari kugira ngo dukore conclusion yo gufinaliza amavolime ajyananye n'ibyo gusengera mu kuri no mu mwuka no gusenga kw'ibinyoma. Rero twababereye abizerwa, turerura, tuvuga ukuri tweruye, tudaca à gauche à droite. Mu byumve ababitibi bose n'abandi bose muzaziha, bazazumve, bamwe bazabyumva nko gukritika amadini, kurwanya amadini, ariko ntago twubaka idini, ntago dukura abantu mu madini ngo tubagire imbata zacu cyangwa se abayoboke bacu. Tuvuga ukuri, tukerura ibiri bidatunganye, ibyo Satani ahishahisha, biri mu madini, biri mu nsengero, biri mu bantu, kugira ngo abantu babisobanukirwe bajye kuri Kristo. Yego, ntituvuga rero byinshi, uno munsi ushobora kutabyumva, ariko imyaka izaza ukazabisobanukirwa. Kristo abamugisha ni mwene Sorora Bahati, kuri telefone guteranya 31 6 8 40
11 549 kubaza ibibazo n'uburenganzira bwawe kuri groupe ya WhatsApp cyangwa se kuri Facebook. So ibindi muzabikurikirana kuri YouTube Umwami abane namwe. Reka twongere tubiyegereze kuno munsi wa none tugira umugisha kongera kugaruka ku kiganiro cyacu cy'uno munsi. Murabizi yuko turi kuri topic ivuga kujyananye n'amasengesho. Turi mu masengesho turajagira ngo abantu basobanukirwe neza ibintu bijyananye no gusenga. Niyo mpamvu rero turi bugerageze kubisobanura mu buryo bushobora kuba bwumvikana. Ubwo abari kuri en direct ya live kuri Facebook muradukurikirana, abadashoboye kudukurikirana ntabwo bizatubuza kubibaha ku magroupe ya WhatsApp no kuzabipostinga kuri YouTube. Turashaka kugira ngo dufinalize cyangwa se ducoce turangize bino bice tumaze iminsi twigaho. Murabona kuri tableau twari twarabashushanyirijeho igice cy'iyobokamana ry'amadini, tubashushanyiriza n'igice cy'iyobokamana ry'umwuka wera. Ntarinze gusubiramo rero mu byo twavuze ubushize, muribuka yuko twagaragaje neza ishusho y'abakozi b'Imana n'abayoboke b'ama eglise, ibibaranga n'umwuka bakoreramo n'ingeso zibakoreramo n'inyifato yabo. Tubereka n'indi shusho y'abamaze kwimuka bakava muri no myumvire bakimukira mu yindi myumvire, ariyo myumvire iyoborwa n'umwuka wera. Uno munsi rero ndashaka ngo ndangize mvuga kubijyananye no gusengera mu kuri no mu mwuka kuri abangaba bamaze kwimuka bakava muri iyi myumvire iyi myumvire igizwe n'amategeko y'abantu n'amahame doctrine z'abantu bishingiye mu iyobokamana ryabo, aho bitandukanyira no gusengera mu kuri no mu mwuka ku bantu bamaze kwimukira hano aho umwuka wera ari. Bisobanura ngo rero aha hantu ibi bintu biri hano, mwibuke ko twabidetaye mu mavolime ya mbere, tugenda tubadetaya tubabwira ukuntu inkomoko y'iyobokamana rya Gikristo ikomoka kuri Eglise Catholique. Eglise Catholique niyo mama, twarabibabwiye mu mavolime ya mbere ko ariyo mama w'aya madini yose ya Eglise Protestante. Aya ma Eglise yose yitwa ngo ni Eglise du Réveil, ama Eglise yitwa ngo nayo ububyutse. Kandi aya ma Eglise y'ububyutse yo akiyita amanyamwuka cyangwa se ngo nayo umwuka. Ikiyongereyeho muko kwita amanyamwuka, agashaka gufata bya byanditswe byo muri Nouveau Testament bagashaka ukuntu babipratika. Twese niyo myumvire twari turimo, twakoreshaga umuhate wacu kugira ngo dupratike ibiri muri Bible, ibyanditswe muri Bible. Akaba ari nabyo rero twita kuyoborwa n'ibyanditswe cyangwa se kuyoborwa n'inyuguti. Kandi hano ma Eglise ari hano, nubwo ntashoboye kubona umwanya wo kuyandika yose hano, aya ma Eglise yose akagaragaza ko ibyo dukurikiza muri Bibiliya ari byo jambo ry'Imana. Ariko twarabibabwiye ko Bibiliya ni fondateur, abakoze Bibiliya toujours ni Eglise Catholique Romaine niyo yayegeranije, suko barabarokore n'abapagani begeranije kiriya gitabo. Kandi tuzabigaruka usibye ko ari n'amavolima bivugaho, twabivuzeho kera amateka ya Bibiliya cyangwa se ubusobanuro bwa Bibiliya. Ayo ama-audio yarahari ko bazayifuza bazayadusabe kuri telefone zacu cyangwa se bazaje kuri YouTube, twarayapostinze kuri YouTube. Bagiye batoranyamo ibiri ngombwa bashaka ubwabo, ibindi babigira ibitari ngombwa. Murabizi ko intumwa zigizwe ari 12, ariko ntabwo tubona ibitabo by'intumwa 12. Iyo ufashe Matayo, Luka, Mariko Matayo, Luka na Mariko ni ibitabo bitatu, ni evanjiri y'irepeta, ni ya yindi subiramo kwa kundi, uretse evanjiri ya Yohana. Ariko nushaka ama evanjiri yaba Petero, ama evanjiri yaba Bartolomayo, Batadeyo, n'abandi ziriya ntumwa zose, n'abandi bose n'aba Filipo, ntago bazibona kuko zakuwemo n'aba Tomasi zakuwemo. Biyegeraniriza rero evanjiri bashobora kwifashisha mu
mu gukontorora abari mu isi bose. Ibyo mubimenye neza. Ikibazo no tuza kwibaza kugira ngo dufinalize, kuki aya madini, aya ma eglise ari menshi cyane, ni menshi pe, ariko ntabwo babyumva kimwe, ntabwo babyizera kimwe, ntabwo bahuza. Kubera iki? Ko nudutsiko twahanzwe n'abantu, abantu nibo babyikoreye, nibo babihanga, nibo bifabrika. Twarabivuze simbisubiramo. Buri muntu wese akareba inyungu ze n'agatsiko kiwe. Niyo mpamvu Umwuka Wera adashobora gukorera mu bintu nk'ibyo. Ariko mbivuga mu buhanuzi kandi buri clair, nuko iyi myaka ya Antikriste turimo, kandi ari nayo myaka ya nyuma isoza imisi y'imperuka y'isi kurangira, abataye Kiliziya Gatolika bose bazayigarukira. Catholique Romaine, icyo bita ecumenisme, igomba gusubiramo, byaranatangiye kuorganizwa neza, niyo igomba gukontorora iyobokamana ryose riri ku isi, yaba irya Gikristo yaba irya gipagani. Babyange babyemere, nta dini na rimwe rifite acquis de droit, rifite ubuzima gatozi, ryemewe mu mategeko y'iyi si ya Kayizari, mu mategeko ya leta, ritazayoborwa na Vatican. Ibyo biriho, byarateguwe, byamaze kuba confirm yuko Vatican igomba kuyobora iyobokamana ryose ku isi. Uko kwirema ibice kwabo, mwumva Umwuka Wera yagukoreramo gute? Kandi itegeko ry'umwami hano tuvuga ku Mwuka Wera ari itegeko ry'urukundo, umwami akaba umwe, akaba umwami Kristo. Tugiye kureba rero mu byanditswe, sindi butinde cyane, turakora iminota 30 dufinaliza, ko turashaka cyane cyane kwibanda aho gusengera mu kuri no mu mwuka, aho bitandukanira n'aha ngaha. Ibindi tutazavuga, Umwuka Wera azabafashe kubisobanukirwa, namwe ubwanyu azabibahishurire, mugende mubisobanukirwa, mubimenye neza. Turebere hamwe ibyanditswe biri muri Matayo. Turi muri Matayo 28, turebe igice cya 28:18 ku murongo wa 18. Uvuko Yesu yahavuze atandukana n'abigishwa be. Matayo 28, igice cya 18. Umva ko atubwira. Telefone gati iri kungoraho kugira ngo impama verse biblique mwihangane. Matayo 28:18. Ubiriza uko bavuga, mufungure Bibiliya zanyu abadukurikira. Nuko Yesu arabegera avugana nabo ati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'Umwuka Wera. Iki cyanditswe kirimo ubwiru bubiri tugiye kuvugaho. Mugende muhindura abantu bose mu mahanga yose abigishwa, student, les élèves, abigishwa. Kurya tujya mu mashuri tukigishwa, tukazamenya ubwenge bw'ibyo twize. Nibyo biduha opportunité yo kujya gukora pratique y'ibyo twigiye mu mashuri, noneho tugahembwa amafaranga. Murabizi ko umunyeshuri bimutwara imyaka myinshi kugira ngo ubwo bumenyi azabwige kandi abukamirikemo. Mwumve itandukaniro rihari. Iki gice cy'iyobokamana ryo mu nsengero zikigiye mu madini y'iyobokamana yose, ntari burinde gudonda kandi amazina, ntago bigisha abayoboke babo kuba abigishwa, ahubwo abayoboke bahinduka ngo abamambre ba church, abamambre ba eglise ngo kujya gusenga. Iryo jambo twarivuzeho mu audio ya kera.
abamambure baya mu eglise ntibajya kuba bigishwa, ahubwo ngo baba bagiye gusenga. Niyo mpamvu chaque dimanche uzabona abantu bahihibikana bitegura ngo bagiye gusenga. Ariko kuri no ruhande rw'abari mu mwuka bobo baba bitegura bagiye kwiga amasomo, kwigishwa kuba abigishwa ba Kristo. Niyo mpamvu Yesu yahaye rero mission abigishwa be, intumwa, aziha ububasha, aziha ubutwari, aziha ubwenge, aziha imbaraga, noneho azituma kujya kuhindura isi ngo abantu babe abigishwa bande, apana babo, apana b'intumwa, abigishwa ba Kristo. Iyo rero umuntu yahindutse umwigishwa wa Kristo, Kristo amuha ubwenge, akamuha impano, akamuha imbaraga, akamuha imbuto, nawe akajya guhindura abandi. Nibyo n'ubu muri Back to the Bible turi gukora. Turabigisha ngo muba bigishwa ba Kristo. Ntago ndi kubigisha kugira ngo mube abacace ya Back to the Bible. Kandi Back to the Bible nta cace tugira, nta niyo duteganya gukora, kuko icyo twahamagariwe si ugukora church, si ugukora urusengero. Ahubwo icyo twahamagariwe ni uguhindurira abantu kuba abigishwa ba Kristo mu bitekerezo byabo. Yesu ati rero mugende mubabatize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Aya uru ruhande rw'iyobokamana ry'amadini bo bababatiza mu mazi. Akaba ari byo bahita bababwira ngo mubaye ibyaremwe bishya, murakijijwe. Ni kinyoma. Ahubwo muba mubaye imbata, muba mubaye abamambere biryo dini, muba mubaye abamambere bako gatsiko, bako gatsinda, bako ka association. Umubatizo w'amazi babakorera ubahindura kuba imbataza z'iryo dini, mukajya mukurikiza amahame n'amadoktrine yabo, none bakabayobora mu bitekerezo byanyu byose. Bakabayobora mu buryo gukiranuka, pastor, apotre, bishop, padiri, mishehe, akaba ari ubayobora mu buryo bwo gukurikiza amategeko ngo y'Imana, ngo gukurikiza Bibiliya, ngo gukurikiza Korowani, ngo gukurikiza n'ibindi, kuko bamaze kuba anda munsi ye niyo kuyobora. Hano rero ntabwo aba hano bo bayoborwa n'ibyanditswe, bayoborwa n'Umwuka wera. Umva difference irimo. Ibyanditswe biravuga ngo abayoborwa bose n'Umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Abayoborwa n'Umwuka nuko uwo mwuka baba basanzwe bamufite, ntabwo wayoborwa n'icyo udafite. Hano rero babivuga mu nyuguti mu byanditswe ngo tuyoborwe n'Umwuka. Ariko wajya kugenzura ugasanga iyo turi hano ntabwo tuyoborwa n'Umwuka, ahubwo tuyoborwa na za nyuguti, tuyoborwa na bya byanditswe, tuyoborwa na Bibiliya, ntabwo tuyoborwa n'Umwuka. Ariko aba bari hano bamaze kwimuka bakajya mu ruhande rw'Umwuka wera, si ibyanditswe bibayobora, ahubwo ibyanditswe byabaye ubuzima. Ariko mu buzima bwabo, mu bitekerezo byabo bayoborwa nande? Bayoborwa n'Umwuka. Umwuka n'ibyanditswe biratandukanye, kuko ibyanditswe ni testimony, ni gihamya ukuntu wabona Kristo akakugenderera, agatura muri wowe, ukayoborwa nawe. Aha rero kuko batimuka bakomeza kuyoborwa n'ibintu byose n'inyuguti za Bibiliya. Ibyo bashaka gukora byose babanza kureba bire ngo Bibiliya ivuga gutya. Bibiliya ivuga ngo nturye ibi, ngo ntunywe. Bibiliya ivuga ngo ntujye hariya, ntukore hariya. Bibiliya ivuga ngo ntukorangurane na naka, ntukajye. Aba nibyo bakurikiza n'inyuguti, ariko habakurikiza iby'Umwuka wera bayoboye. Kubatizwa rero Yesu yavugaga, ntabwo yavuga kubatizwa kw'amazi menshi ya Yohana Umubatiza. Yavugaga kubatizwa mu buryo bw'Umwuka. Intumwa zari zifite ubushobozi bwo guhesha abantu Umwuka wera. Yesu yari yarabahaye autorité, ubwo bushobozi. Niyo mpamvu barambikagaho ibiganza, hagaga Umwuka wera mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Ntago mbisubiramo, ibyo narabisobanuye mu audio, ubwiro bw'ubutatu, Data n'Umwana n'Umwuka, narabisobanuye. Babatizaga rero umuntu muri ubwo butatu bw'Umwuka na Data n'Umwana. Niyo mpamvu rero barushagaho gukoreshwa n'imbaraga n'ibitangaza. Kuva rero Bibiliya itaranabaho, itaranandikwa mu myaka 300, kuko yaje kwandikwa mu myaka 300, bayoborwaga n'Umwuka, ntabwo barindaga kujya gushakisha ibyanditswe. Ariko abahangaha bo bagenda bajya gushakisha mu byanditswe ngo bamenye ubushake bw'Imana. Twihute gato, Abaroma igice cya 10 umurongo wa 3.
twumve naho ko havuga. Iyi verse narayibabwiye kenshi ariko kandi izajya igaruka kuko iri important. Haravuga ati igice cya 10 umurongo wa 3, duhere ku murongo wa mbere. Bene data, ibyo umutima wanjye wifuza nibyo nsabira Abisirayeli ku Mana no kugira ngo bakizwe. Bari abanyedini, bayoborwaga n'idini, bayoborwaga n'inyuguti, bayoborwaga n'amategeko ya Mose. Paulo we yimukira mu kuyoborwa n'umwuka kandi yari umwe muri bo hano. Hanyuma abandikira iki cyanditswe, bari abayuda babaga i Roma ariko bari baranze kwizera Kristo. Noneho Paulo aba oblige kubandikira ibaruwa bavuga ngo abwira bene data bariyo ati bene data, icyo sabira Abisirayeli nuko bakizwa. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Abantu benshi baba bari hano, twese niho twari turi, tuba dufite ishyaka ryinshi rwose ryo gushaka Imana ariko ritava mu bwenge bw'Imana. Arababwiye ngo kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo. Abantu bari hano ntibashobora kumenya gukiranuka kw'Imana, ahubwo bishakashakamo gukiranukamo kwabo ubwabo. Bahihibikana ijoro n'amanywa bashaka gukurikiza amategeko. Niyo mpamvu muzabona kenshi iyo turi hano turwana no kwiyiriza cyane ngo dukire za kamere. Amasengesho ntabwo akuraho kamere. Imirimo ya kamere ntabwo ikurwaho no gusenga. Imirimo ya kamere ntabwo ikurwaho no kwiyiriza. Imirimo ya kamere ntabwo ikurwaho no gutonda mu rusengero. Imirimo ya kamere ntabwo ikurwaho, ntago wewe ntacyo wakora ngo ukureho imirimo ya kamere. Niyo mpamvu benshi banatanga ibya 10 bagatanga amaturo bakitanga mu rusengero ngo imirimo ya kamere ikurwe. Ntibishoboka. Imirimo ya kamere ikurwaho nuko wemeye kuri wa kamere, noneho ugacishwa bugufi mu mutima, ukamanika amaboko, narabivuze kenshi, ukemera kuri mubi, nibwo Kristo agukuraho imirimo ya kamere. Kandi nabyo bigenda pore buhoro buhoro. Ubwo rero batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bihangiye gukiranuka kwabo bwabo. Bari fabrique, barafabritse, barakoze. Abantu bari hano iteka bikorera gukiranuka kwabo bwabo. Niyo mpamvu uzabona bagenda bigengesereye, bashaka kwigira abanyamwuka, barya imisaya, mu kuririmba, mu kuzamura icyubahiro cy'Imana, ngo barazamura Imana icyubahiro, mu kuzamura ibiganza, mu kubyina cyane, mu gutanga umwanya n'imbaraga nyinshi, ngo ubwo bari mu mwuka. Aha niho twapfiriye twese. Ibi twabibayemo cyane. Ariko ndababwiza ukuri, umuntu aba ari hano araruha, araremererwa, ahora muri condamnation, ahora ababaye, ahora afite umushiha, ahora ashaririye, nta munezero. Hano hantu nta munezero haba, nta kubohoka guhari. Uburi imbohe y'amategeko, uburi imbohe y'idini, uburi imbohe y'ibyanditswe, uburi imbohe y'abantu baguhangira gukiranuka kwabo bwabo. Icyo nicyo kibazo gikomeye gihari. Ngo kuko Kristo ari we amategeko asohoreraho kandi ni uhesha uwizera wese gukiranuka. Yesu amategeko yose y'ibyanditswe bya Bible musoma avuga Kristo. Kristo ni wavuga. Bible ni umuhamya uhamya Kristo. Rero niwe amategeko yose ni warangiriraho Yesu Kristo. Niwe gukiranuka kw'Imana, niwe ufite gukiranuka. Nibyo njya mbabwira ngo hereza ibyawe, fata ibyawe bibi ubihe Kristo, Kristo nawe aguha ibye byiza. Bese ibibi uremera ko bifite, aho niho hari ikibazo kimwe. Niwemera ko bifite ubihe Kristo, Kristo nawe azaguha ibye byiza. Aguhe gukiranuka kwe, we muhe gukiranuka kwawe gupfuye, aguhindure, aguhe gukiranuka kwe kuzima. Iyo rero ujya gushakira gukiranuka mu macaci ntibikunda. Yego jya mujya mu macaci pro ntitubabuza kujya mu macaci, natwe tujya tubasura rimwe na ariko ntago ari ho haba gukiranuka. Gukiranuka nuko utsindwa ukemera ko udashoboye, ugaha Kristo ububi bwawe akaguha ibyiza byiwe mu mutima nama wawe. Abaroma 12 umurongo wa mbere naho twumva uko havuga. Haragira hati kuri abangaba, nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Abangaba bamaze kujya muri Kristo, nta kintu na kimwe baha agaciro kinezeza imibiri yabo.
babayeho nk'abandi bose, bakora activité nk'iz'abandi bose, ariko mu buzima bwabo ntago bahihibikana barwana ishyaka z'ibinezeza kamere zabo, ahubwo bagera naho imibiri yabo iba sacrifice. Niyo mpamvu kenshi nababwiye ibintu bigoye kandi bizabagora kubyumva, ariko bamwe bazagenda babyumva. Ntushobora guhabwa iby'umwuka utaragera ku rwego rw'uko umubiri wawe uba igitambo, uba sacrifice. Kandi kuba sacrifice si wowe utanga, ni ibihe Imana ikunyuza mu mubiri wawe ukaba igitambo, umubiri ukababazwa kugira ngo ube muzima mu mwuka. Niyo mpamvu benshi iyo bamaze kunyura muri uwo mubatizo w'imibabaro, umubatizo w'ibibazo birimo ubukene, birimo uburwayi, birimo agahinda, birimo byinshi narabivuze, iyo banyuze muri icyo gikombe, muri icyo gicucu cy'urupfu, bakongera bakahagirirwa ubuntu bwo kuba bazima, nibwo iby'umwuka bibageraho, kuko bamaze kuba sacrifice, bamaze kuba igitambo, bababazwa mu mubiri kugira ngo bazukire mu mwuka, babe bazima mu mwuka. Niyo mpamvu Paulo ababwiye ngo mutange imibiri yanyu igitambo. Ibinezeza kamere y'umubiri ntibabiha agaciro, kuko baba bareba ibiri hejuru, aho Kristo ari ntago baba bakireba cyane ngo baha agaciro importance ibiri mu isi. Dukomeje, uyu mwanditsi akagira ati ngo kandi abangaba nibo ndi kuvuga, ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugire imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye. Urumva ko ishusho bafite ntabwo ari ishusho ye kimwe n'ab'isi, ntabwo ari ishusho y'ibijyanye n'iki gihe tugezemo. Kino gihe uraganira nano kugira ngo no, ngo icyo gihe cyakera ni cyakera, ngo ubu turi mu kindi gihe. Izo ni defense z'iby'umubiri, z'imyumvire y'ab'isi, y'abari muri kamere. Ariko umuntu uri muri Kristo by'ukuri arinda ubusugire, arinda identité, arinda agaciro k'ubumana kuri muri we. Ntabwo atwarwa n'imiyaga yose y'iby'isi n'ibigezweho, kuko ntabwo aba akiyoborwa n'isi n'ibigezweho, ayoborwa na Kristo murimo. Numva rero uyu mwanditsi aravuze ati ntitwishushanye, ahubwo ngo duhinduke rwose tufite imitima mishya. Aba nibo bashobora kugira imitima mishya, kandi aba nibo bashobora guhinduka rwose. Ariko hano ntibikunda, hano uzitugatuguza biri gushakisha ntabyo uzabona. Ngo kandi mumenye neza iby'Imana ishaka byo byiza bishimwa. Ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe, mwe kwifata uko mutari, ahubwo mutekereze mwitonze nk'uko Imana yegereye umuntu wese kwizera. Nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi, kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe. Aba barakoreshwa n'umwuka, ariko aba bakoreshwa n'ababayobora mu iyobokamana ry'amadini yabo. Ndangiza dusimbuke gato turebe Petero, urwandiko rwa Petero wa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 3. Abaroma no, Petero, urwandiko rwa Petero wa kabiri, igice cya mbere, dore ku murongo wa 3. Kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye ibintu byose biza n'ubugingo no kubaha Imana, tubiheshejwe no kumenya neza uwaduhamagariye ubwiza bwe n'ingeso nziza. Abantu bavuye hano mu bupagani no kugira ishusho yo kwera, bakava mu mategeko y'abantu n'amahame y'amadini, bakimukira hano mu mitima yabo kujya gushushanywa na Kristo mu bitekerezo byabo. Umviriza uko uyu mwanditsi Petero ababwiye. Kuko imbaraga z'ubumana bwayo zatugabiye, zabagabiye ibizana ubugingo, ibizana kubaho kw'Imana. Kwa kubaho kw'Imana niko kurimo guhindurwa, tukava mu mitekerereze ya kamere yacu n'imirimo yayo, hanyuma tukinjizwa mu mitekerereze ya Kristo n'ubumana bwiwe. Aha niho rero umuntu aba afite capacity yo kuba mu buzima bwo kwihangana, akihanganira ababi, akihanganira abanyantege nke, akabonekamo ubugwaneza, akabonekamo ubwenge buhanitse, apana ubwabisi, ubwenge bw'ijuru, apana ubw'abadayimoni bumwe Yakobo atubwira. Akabonekamo rwa rukundo rutarobanura abantu ku butoni, apana rwa rukundo rurobanura abantu ku mazuru, kuko bari abahutu ukabanga, kuko bari abatutsi ukabanga, kandi ukajya no dimashe gutanga ibya 10 n'amaturo no kuririmba no guhimbaza. Ahangaha hari urukundo rutari urw'uruheyiheyi, atari urukundo rw'irari ry'umubiri ry'ubusambanyi, atari urukundo rwo gukunda isi n'ibiri mu isi, ni urukundo nyakuri rukomoka kuri Kristo. Aha niho hari za ngeso nziza.
ntabwo uba witugatuga ukora ibintu wihishahisha, uri free, warabohotse. Aha niho hari ubugwaneza, aha niho bagushakiramo imirimo ya kamere bakayibura, bakajya baguhimbira bakubeshyera kubera amashyari, kuko wamaze kwimuka, intekerezo zawe zashushanyijwe na Kristo. Umviriza rero uyu mwanditsi uko abwira aba bantu basengera mu kuri no mu mwuka bageze muri uko kwimuka bakajya hano umwuka wera ari. Umviriza ibitekerezo byabo na pardon cyangwa se purpose, intego, ikibaraje inshinga, icyo bashira imbere ijoro n'amanywa mu mitekerereze yabo. Ibyo nibyo byatumye aduha ibyo yasezeranije by'igiciro cyinshi bikomeye cyane, kugira ngo bibatere gufatanya na kamere y'Imana mumaze guhunga no gukira kononekara kwazanywe mu isi no kwifuza. Bavuye hano bimukira hano. Umviriza uko uyu mwanditsi ababwiye ngo ibyo abe ari byo bituma mugira umwete wose. Aha niho rero usengera mu kuri no mu mwuka. Mugira umwete wose. Umwete wawe ni uwuhe? Ni uwo gushaka amafaranga, ni uwo gushaka abagabo, ni uwo gushaka abagore, ni uwo kubaka amazu. Ibyo ni iby'umubiri, ntabwo ari iby'umwuka. Ni uwo gutera imbere mu buryo bw'umubiri, ni byiza, ariko si byo byibanze, kuko ibyo ni inyongera. Kumana ibyo ni inyongera, iyo ibonye ko igihe gikwira biguha. Ariko ikiri important mu buryo bw'umwuka ni uko iguha umwete w'iby'umwuka, iby'umubiri bikaza nyuma. Ariko ikibazo isi ya none irwaye, dufite umwete w'iby'umubiri kuruta iby'umwuka. Niyo mpamvu mubona abantu bagenda bahora biga ntibamenye ukuri, barakorera amafaranga y'iby'isi, za diplome bagize umwete, baronka ama diplome n'amadigri ngo barwane n'ukuntu batazakena, ariko n'abakene mu mwuka. Iyo banabikora bakabifatanya n'iby'umwuka, ariko iby'umwuka byabuze ikibanza, iby'umubiri biba byinshi. Niyo mpamvu mubona abantu benshi bakakaye, iby'umwuka byarabihishe. Uyu mwanditsi akavuga ngo kwizera, umwete wabo ni uwo kwizera mu kongera ingeso nziza. Izo ngeso nziza umwete wabo ubatera kuzongeraho kumenya, bashishikazwa no kumenya ukuri. Uko kumenya bakakongeraho kwirinda, uko kwirinda bakakongeraho kwihangana, uko kwihangana bakakongeraho kubaha Imana, uko kubaha Imana bakakongeraho gukunda bene data, uko gukunda bene data bakakongeraho urukundo. Niryo shyaka ryabo. Uko niko kuba umunyamwuka. Umunyamwuka nuharanira ibyiza, nuharanira ibinezeza Kristo, nuharanira ibinezeza Imana, nuharanira ibimujyana ngo kuko nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Dore ingumba rero ziba hano, ni naho haba abanyabute. Aba rero bagiye muri uyu mwete nibo bashobora gusengera mu kuri no mu mwuka, kuko bakuze, ukwizera kwabo kwarakuze, imbaraga z'Imana zibakoreramo, intekerezo zabo zirahindurwa, bahindurwa bashya. Muri make abangaba n'imibereho yabo nuko bababona, urabanguka bangira ubusa, ukabarwaniriza ubusa, kandi abangaba umwuka wera arabifitiye, nta ushobora kubakura mu kuboko kwa Kristo, kuko barabatuwe, bakorewe deliverance kera mu bitekerezo byabo. Umwami Yesu Kristo arabaho umugisha kubyumva. Gusengera mu mwuka no mu kuri biri hano, ariko hano ntushobora kuhasengera mu kuri no mu mwuka, icyo ni kinyoma. Yari kugira ngo dufinalize ibyo gusengera mu kuri no mu mwuka. Umwami Yesu Kristo abaho umugisha. Yari mwene Son Laurent Bahati kuri Back to the Bible International BTB Bahati Facebook, na Back to the Bible NR kuri YouTube, kuri telefone gutera